twese tuba dushaka kumenya ibyo abantu badutekerezaho byaba ibyiza cyangwa ibibi. Ahubwo se hari igihe waba wibuka wari uvuye gusura nk'abantu noneho nyuma y'iminota 20 ugeze iwawe mu rugo utangiye kurya cyangwa kunywa bikagukora ukabutangiye gukorora. Ibi murabizi icyo bisobanuye kuri bamwe mu banyarwanda ba kera. Iki gihe ngo byanze bikunze haba hari umuntu urimo kukuvuga. Ibi nta nubwo kandi biba gusa mu gihe uvuye gusura abantu wenda ukaba wakeka ko bakuvuze. Ngo ahubwo no mu kindi gihe ibyo kurya cyangwa ibyo kunywa byagukora atari uko hari ikintu cyari kigusekeje kugira ngo bibe impamvu yo gukorwa, ahubwo bikikora ukumva biragukoze gusa, ngo iki gihe byanze bikunze haba hari umuntu ukuvuze. Ibi bintu bamwe babyemera nk'ukuri abandi bakabifata nko kugenekereza. Reka nze noneho mbereke ibyo nabonye mu bitangazamakuru bitandukanye by'abazungu, namwe muzikorera igerageza ryanyu murebe niba koko ari ukuri ku rugero rungana gute. Ibi bintu abanyamakuru batandukanye babyanditseho inkuru nyinshi cyane ku buryo butangaje, gusa umenya kubivuga bifite ishingiro. Reka tubirebe. Icya mbere, inshuro witsamura. Mu muco w'Abanyaziya iyo witsamuye inshuro zirenze imwe kandi ubona nta mpamvu yakabaye gutera kwitsamura, ngo akenshi icyo gihe biba bifite aho bihuriye n'uko hari umuntu urimo kugutekerezaho mu buryo bubi cyangwa bwiza. Iyo ngo witsamuye inshuro ebyiri zikurikiranye ngo akenshi aba ari umuntu urimo kugutekerezaho ibintu bibi. Noneho ngo iyo witsamuye inshuro zirenze ebyiri ngo akenshi aba ari umuntu urimo kugutekerezaho ibyiza. Wenda nk'umuntu w'inshuti yawe cyangwa umuntu muri kumwe mu rukundo. Niba ngo hari umuntu wahita ukeka muri ako kanya ko arimo kugutekereza, ngo uramuhamagara ukamusaba ko yakubwira imibare iyo ari yo yose 3 bimwe bita random numbers. Hanyuma ngo iyi mibare iyo iteranije ikabyara 15 ngo icyo gihe aba ari we wari urimo kugutekereza koko. Ngo iyo bitabaye ibi ngo uba wamwibeshyeho. Ngo ibi bintu menya ko ari ukuri, ngo akenshi iyo witsamuye udasanzwe ugira allergie, ngo uba ugeze nk'ahantu wenda hari ibitabo bimaze igihe kirekire bibitse, nko mu gihe wenda ugiye gukora isuku munsi y'igitanda se harimo umwanda utumuka, ugiye gufura tapi zo mu nzu se ku buryo twatwanda duto dutumuka tugutera kwitsamura, cyangwa se utarwaye inkorora, mbega ari ibintu byikoze bikizana gusa. Ngo iki gihe nibwo wakwemeza ko ari itumanaho ryo mu mwuka ryakugezeho. Kabiri, kumva urimo kokerwa ku matama cyangwa ku matwi. Iki gihe ngo y'ibintu nk'ibi bikubayeho muri ubu buryo, ngo akenshi aba ari umuntu urimo kugutekerezaho ariko mu buryo bubi. Ngo wenda ari nk'umuntu urimo kwifuza ko wakora impanuka, wakabaye urwara ukaremba se n'ibindi bintu bibi nk'ibyo. Ku bazungu bamwe na bamwe bemera ko nk'iyo ugutwi kwe kwikoze kugatukura, ngo akenshi biba bisobanuye ko hari umuntu umufitiye irari wumva ashaka ko baryamana. Gatatu, kugira isepfu. Isepfu ngo rikunda kuza akenshi abantu barangije kurya. Ngo iyo rero isepfu rikugezeho mu gihe ubona nta mpamvu yaryo yabirizanye muri uwo mwanya, ngo akenshi aba ari igisobanuro cy'uko hari umuntu urimo kugutekerezaho muri ako kanya ariko mu buryo bwiza. Ibi kugira ngo byanzure ko ari impamvu y'uko hari umuntu urimo kugutekerezaho, ngo banze umenye neza niba utigeze ufata amafunguro menshi, utigeze unywa ibintu byinshi nk'inzoga n'ibindi nkabyo, utigeze ubagwa mu nda n'ibindi bifitanye isano nabyo. Kane, kugira uburyaryate mu jisho. Ngo ijisho ryawe ryikoze rikazamo uburyaryate utarirwaye, atari akanyarira jisho karigiyemo cyangwa indi mpamvu, ngo icyo gihe aba ari umuntu urimo kugutekerezaho. Ngo mu bantu b'igitsina gabo, ngo iyo uburyaryate nk'ubu buje mu ijisho ry'iburyo, ngo uwo muntu aba arimo kumutekerezaho neza. Byaba ari mu ijisho ry'ibumoso bikaba ikinyuranyo, ngo ubwo uwo muntu akaba arimo kumutekerezaho nabi. Ku bantu b'igitsina gore bo aba ari ikinyuranyo. Iyo ijisho ryabo ry'iburyo rijemo uburyaryate nta mpamvu, ngo ubwo aba ari ikimenyetso cy'umuntu urimo kubatekerezaho ibibi. Naho byaba mu ijisho ry'ibumoso akaba ari umuntu urimo kubatekerezaho ibyiza. Ngo umuntu ibabyemeza mu gihe nta yindi mpamvu isanzwe yaba yamuteye kwiyumva gutya, nko kuba arwaye sinezite, ananiwe se n'ibindi byaba impamvu y'uburyaryate mu maso. Gatanu, urimo kurya neza witonze, ibyo kurya byoroshye, nta kintu urimo gusiganwa nacyo, wumva unaryohewe cyane rwose. Nyuma ukajya kumva ukumva ibyo kurya byanze kumanuka kandi nta mpamvu. Ngo iki gihe haba hari umuntu iruhande rwawe ugufitiye uburakari bwinshi.
cyangwa se ngo undi muntu uri kure urimo kugutekerezaho nabi bya bitekerezo bigamije kukugirira nabi. Gatandatu, kuba wicaye ahantu ukabona ibaba ry'umweru rije iruhande rwawe rivuye kure utanicaye yewe iruhande rw'ahantu babagiye nk'itungo rifite amababa cyangwa utari ahantu haba inyoni nyinshi ngo iki gihe aba ari umuntu wakundaga cyane wabuze aho yagiye ngo urimo kugutekerezaho muri uwo mwanya. Karindwi, kumva hari umuntu urimo kugukoraho. Ibi ntago bikunze kubaho, ariko ngo nk'iyo uri ahantu wenyine cyangwa uri kumwe n'abandi ukumva nk'ibiganza by'umuntu bigukozeho, ngo byanze bikunze aba ari umuntu urimo kugutekereza yaguhobeye cyangwa murimo gusomana. Ngo yari umuntu urimo kugutekereza agukubita nk'ikintu, akuniga se, agukubita ingumi, umugeri n'ibindi nk'ibyo, ngo wumva umuntu agukozeho ariko mu buryo butera ubwoba. Rimwe na rimwe ngo ukanikanga. Umunani, gushesha urumeza nta mpamvu. Ngo iyo atari mu gihe cy'imbeho ukajya kumva ukumva umubiri wawe uzanye urumeza, ngo akenshi aba ari umuntu ugufitiye amarangamutima akomeye y'agahinda ko kutakubona. Icyenda, inzozi. Niba ukunda kurota umuntu inshuro nyinshi kandi uwo muntu hakaba hashize igihe kirekire mutabonana, ngo akenshi uwo muntu nawe aba arimo kugutekereza. Inzozi kugeza kuri iyi nshuro ziracyari amayobera ku bashakashatsi benshi. Hamwe inzozi zishobora kuza zubakiye ku byo umuntu akunze gutekerezaho, ngo ariko nanone inzozi ku muntu runaka zijya zinaba igisobanuro cy'uko undi muntu arimo kumutekerezaho cyangwa amufitiye amarangamutima mu buryo runaka. Ngo ikindi cyo kitajya gipfa gushidikanywaho na gato, ngo ni igihe urota umuntu ugasanga nawe yakurose kandi ugasanga mwese mwaroteye amasaha amwe kandi mukanahuriza ku marangamutima mwagize icyo gihe mwari murimo kurota. Ngo iki gihe ibyo ngibyo aba ari ikimenyetso cy'uko uyu muntu mufitanye itumanaho ry'umwuka rihambaye. Ikindi ngo uyu muntu imishinga yose mwakorana itera imbere, yaba iy'urukundo cyangwa iy'ubucuruzi. Aha ngaha ngo ni naho bashingira banavuga ko umuntu runaka ari soulmate wawe, wabyita nk'inshuti ya roho yawe. Nubwo abashakashatsi ku itumanaho ry'amarangamutima y'urukundo batarabyemeranyaho neza, bamwe barabyemera abandi bakabihakana. Gusa ngo inzozi nk'izi zikunze kuba ku bantu baziranye umwe akunda undi cyane, ariko buri umwe muri bo yaratinye kwerura ngo abibwire mugenzi we, cyangwa se ku bantu babiri b'inshuti bafitanye ikintu kibahuza gikomeye bakaba bakirotera rimwe, ngo ibi nabyo byerekana itumanaho ridasanzwe hagati yabo. Icumi, guhindagurika kw'amarangamutima yawe nta mpamvu. Niba ngo wumva gufite imbaraga nyinshi urimo gukorana ingoga akazi kawe, nyuma ukumva ucitse intege ukagira n'agahinda kenshi, ngo iyo udafite ibibazo by'umuntu wakundaga mwashwanye cyangwa se ibindi bibazo wagiranye n'abantu bo mu muryango cyangwa inshuti zawe bigatuma mutagihura, ngo icyo gihe aba ari ikimenyetso cy'uko hari umuntu urimo kugutekerezaho mu buryo bubi. Cumi na rimwe, ikinyugunyugu kije kikakugwaho. Mu moko menshi yo ku isi ikinyugunyugu gikunze gusobanurwa nk'ikimenyetso cy'imbaraga z'umwuka. Ikinyugunyugu gisobanurwa nk'imbaraga ziva ku muntu umwe zikajya ku wundi. Ngo ikinyugunyugu iyo kije kikakugwaho, ngo kiba gisobanuye imbaraga z'undi muntu ukunda gutekerezaho cyane, ngo icyaba ari ikimenyetso cy'uko uwo muntu agiye kuza mu buzima bwawe. Cumi na kabiri, umuntu ukunda guhura nawe ukumva imbaraga nyinshi zikuje mu mubiri, hanyuma hakaba igihe ugiye nko kurya ukumva mwakabaye musangira, cyangwa se ukumva hari nk'umwenda wakabaye umugurira, ngo akenshi uyu muntu nubwo waba utaramubwira ko umukunda, ngo ariko akenshi nawe abakunda kugutekerezaho muri icyo gihe nawe urimo gukora nk'ibintu runaka ukumva kujemo. Cumi na gatatu, ushiduka wamutekerejeho utazi uko byakujemo. Ngo akenshi iyo bimeze gutya biba bishoboka ko nawe aba arimo kugutekerezaho kandi nawe mu buryo atazi. Cumi na kane, ibindi twavuga bifite aho bihuriye n'ibi mu buzima busanzwe ni nko kubona umuntu mukunda kuvugana akabaza ibintu ukunda, ukabona asigaye ari ibyo ashyira ku mbuga nkoranyambaga muhuriyeho, cyane cyane ibintu azi ko bikunze kugusetsa. Ngo iyo akunda gukora ibintu nk'ibi, ngo burya abakunda kugutekerezaho ashaka ko mwagira n'ibyiyumvo bimwe ku bintu runaka. Cumi na gatanu, inshuti ze n'abantu bo mu muryango we.
nubona abantu bo mu muryango cyangwa inshuti ze mutigeze mukunda kuganira cyane ariko mwagiraho muhurira ukumva bazamwe mu mazina yawe y'amatazirano watera urwenya rusanzwe ukabona barasetse byoroshye ukabona bakubashye cyane cyangwa bakanakubwira ku bintu ziko nta wundi muntu warubizi uretse wa mushuti wawe ibi bizakwereka ko uyu muntu akunda kukuganiraho neza ku bavandimwe be n'inshuti ze ngo akenshi ibi biba bisobanuye ko agukunda. Niba uri nk'umukobwa ukaba ufite umuhungu mukunda kuvugana ariko atari cyane, ibi bikakubaho ukabona inshuti ze cyangwa abavandimwe be bagufata gutya, wenda atari uko ufite ikindi kintu cyihariye baba bagukeneyeho, uzahita umenya kuriya muhungu agutekerezaho kenshi. 16. Kwibuka utuntu tworoshye wamukoreye. Umuntu uzabona yibuka utuntu duto cyane wamukoreye mu bihe byashize nko kuba waramutije nk'ikaramu cyangwa ibindi bintu byoroshye wavuze ariko ukumva aracyabyibuka cyangwa akabigarukaho kenshi burya abashaka ko mwagirana ubucuti bwagutse ikindi abakunda kugutekerezaho cyane. 17. Ubutumwa bugufi mu gihe utiteguye. Umuntu koherereza ubutumwa mu gihe utiteguye ye utanatekerezaga ko yakabaye abukoherereza, uyu muntu ngo abakunda kugutekerezaho. 18. Ngo nubona umuntu akunda kulikinga amafoto yawe ya kera washyize ku mbuga nkoranyambaga, akenshi ngo uyu muntu abakunda kugutekerezaho kenshi, ngo abashaka kukumenya cyane yumva mwanagirana ubushuti bwihariye. Si ibi gusa ariko ngo kuko nk'iyo umuntu akunda kulikinga no gutanga ibitekerezo ku byo wandika no ku mafoto ushyira ku mbuga nkoranyambaga, ngo nta gushidikanya na gato uyu muntu abakunda kugutekerezaho. 19. Iyo akubonye ukunda guhita ubona yishimye cyane, ukabona ahinduye ibiganiro kandi akakureba mu maso kenshi. Ahangaha bishobora kuba ku muntu ugufitiye amarangamutima y'urukundo, ariko no ku muntu ukunda kugutekerezaho mu buryo bubi ashobora kukubona agahindura ibiganiro waba urimo no kuvuga akakwitegereza ariko ukabona atishimye. 20. Ujya kubona ukabona kuziho amakuru wowe utiyiziho, amenya amakuru yawe mbere, akunda kukubaza amakuru yawe n'ibindi nk'ibyo. Ibi byose n'ibindi tuzagarukaho mu biganiro by'ubutaha bikwereka ko umuntu agutekerezaho mu ibanga. Burya ngo abantu bafite ubushobozi bwo gutumanaho bategeranye batanifashishije yewe telefone cyangwa inzandiko. Ngo urutsinga rwa mbere rufasha abantu gutumanaho ni amarangamutima bahuriyeho, nk'umwana n'umubyeyi we, abantu b'impanga n'abandi bafitanye amarangamutima akomeye, ngo ariko cyane cyane amarangamutima y'impuhwe n'urukundo, ngo niyo marangamutima arimo itumanaho ry'umwuka mu kirere cyane kurusha andi marangamutima yose. Hari bimwe muri ibi bintu twababwiye wagerageza ukabona ntibihuye n'ukuri 100%, ariko byanze bikunze uzasanga ibihura bishobora kuba byageza no kuri 60% yewe no hejuru ku 100%. Ikindi abashakashatsi benshi bemeza ko ibi bifite aho bihurira n'ukuri.